imisemburo yawe iri hasi, ati kandi na trompe zawe zarazibye, zitangiye kuziba, nyine ntabwo ari ukuvuga ngo zarazibye ko zitangiye kuziba. Ibyo ngibyo nibyo bituma udasama. Inzira twababwiye yoroshye ihari kandi iri garanti ni uko twabafasha tugakoresha iriya nzira yo gukoresha intangangabo z'umugabo wawe n'izawe tuzihuje. Noneho bigize ngo ndamubwira ati niba ubyanze ngiye gushaka umusore njya nyihere intanga ngende nibyarire, ati ntabwo ibi ntabwo byazavamo. Kuki utabona ko mfite ikibazo? Ikindi kuki utareba imyaka mfite ngo ubone ko imyaka yanjye itanyemerera gukomeza gutegereza ibintu ntazi igihe bizatunganira. Hello family and friends, tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Ahantu hose muherereye, ababyutse, abaryamye, ahantu hose uri ku isi, wumve ko tuguhaye ikaze kuri channel yacu. Hanyuma rero ntago ndi bukomeze cyangwa ngo ntambuke ntabanje gushimira abantu mwakoze subscribe, abantu mwalikinze, abantu mwaviewinze, abakomentinze, abasharinze ndetse n'abaricinze inbox. Umuntu wese uzi uko yagize igitekerezo cyari cyo cyose yakoze kugira ngo supporting channel yacu, turabizirikana cyane kandi duhora tubishimira. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi mwinshi. Hanyuma rero inkuru y'uno munsi, ni inkuru twahawe n'umumama utuye muri Canada. Abantu bo muri Canada turabasuhuje cyane. Inkuru zagiye ziranga ubuzima ntizifasha wowe gusa, zifasha ndetse n'abandi bantu bari guca mu bibazo wowe uri gucamo kano kanya batifuje kuba babiganira. Rero comment na support baguha muri comment, ibyo ngibyo bigenda bigafasha undi muntu uri muri viewing. Tunashimira abantu bakomeza kutubwira ko ibyo tubabwira bihuye n'ibyo bari gucamo kano kanya. Bivuze ko tuba dufashije abantu benshi, dutera ibuye rimwe tukica inyoni ebyiri. Umuntu uvuze n'umwe ariko wafashijwe benshi baje kureba muri comment, baje kumva ikiganiro bagasanga harimo uburyo bundi babigenzamo ngo bahindure ibyo barimo. Twakomeje rero inkuru y'uno munsi. Uyu mumama yakundanye n'umusore, barangije gukundana, barafiyansana, ibintu birebire byose, nyine ibintu byose umuntu wese akora uri gukundana n'umugabo, barakundana cyane. Atari ko mu gihe cyo kumwereka iwabo ntibakunda umukobwa, kuko hari uwo bari barakunze bashaka gushyingira umuhungu nawe aramwanga, akunda uwe. Uwo rero yakunze ba presence ntibegeze bamukunda, ariko umuhungu ababwira ko kumukunda kwabo no kutamukunda ari ntacyo bihindura. Ati choice ni yanjye, ninjye umukunda, mwabikunda mutabikunda yabyo ni mwebwe, njyewe rero narakunze kandi uwo nakunze niyo niwe tuzabana. Arangije igihe cy'ubukwe ababyeyi baramushyigikiye barabutaha. Barangije gutaha ubukwe, ati naho ngaho naherukiye kubona ababyeyi b'umusore, imyaka yose namaze mu rugo bari batararugeramo. Nuko uyu mugabo wanjye twarabanye, ati tubana neza, turangije kubana turanabyarana abana babiri. Abana bacu babiri turabarera, barakura, bigezeho umwe yarageze mu myaka 5-6, umwana atangiye kubona umwana nyine ufatika. Umugabo wanjye yitaba Imana. Kwitaba Imana k'umugabo wanjye byahise bituma famiye ye yose iza mu kiriyo, iza mu rugo rwacu. Ati bahageze baranganiriza, bamwe bakambwira ati nihangane ku byambayeho, abandi bambwiramo ibintu byakomerekeje umutima, birimo ibintu bimwe ngendana kugeza uyu munsi. Harimo bamwe bambwiye ko nagize uruhare mu ipfa ry'umugabo, bati ni wowe wabigizemo uruhare, ntabwo wamukundaga, wamugiriye nabi. Ati ibyo bintu nk'ibyo, ibyo ni ibintu nibuka kano kanya aho ndi hose nkumva umutima wanjye urakomeretse. Atari ko ibyo ngibyo sinjye wa mbere ututswe gutyo, sinanjye wa mbere ubwiwe nabi gutyo, ndabizi ko hari n'abandi bagiye babicamo. Ati ibyo ngibyo turabyihanganira, ubuzima bugakomeza. Icyo kintu cyarambabaje gituma numva ko ntashaka kuguma muri urwo rugo. Nahise numva ko mu gihe umugabo wanjye apfuye akaba atagihari, bakaba barimo bambwira ibi, ngomba kumuvinga akava muri uru rugo. Nahise nimuka ndagenda nsanga iwacu mu rugo aho babaga i Bugande. Nagiye iwacu ndataha. Ngeze mu rugo iwacu i Bugande turahabaye kubw'amahire n'imbaraga z'Imana, Imana iducira inzira tujya hanze twerekeza muri Canada. Tumaze kugera muri Canada narahabaye ndakora. Ati ndi umuntu w'umukozi cyane mu buzima bwanjye, ati n'abantu bose banze muri Afurika ndi umuntu ugira umurava wo gukora. Ati narakoze cyane, amafaranga yose ashoboka mbonye yose nkayinvestinga muri Afurika, kandi ho ngura ibintu akabikira imitungo yanjye. Ati ndakora pe, ariko nkaba mfite umushuti wanjye uri gumbwira ati ariko kuri muto, kuri mwiza, ko uri kuvuga ngo ukunda abana, ikintu gituma udashaka ni iki? Ubona ko uzasaza ugasaza utyo kubera ko kuba warapfushije umugabo bisobanuye yuko utazigera ugera urugo.
ati hoya ugomba kugera aho ubarizwa ukagira adresse nawe ukava muri ibyo. Ati akimara kubimbwira nahise numva mbyegereje umutima cyane, atambwiyemo ikintu cy'umwana numva ko ari ibintu rwose ngomba gukora. Ati kuko mu buzima bwanjye n'umugabo wanjye wagiye yari azi ko tuzabyarana byibuze abana 6. Ati nkunda abana cyane. Ubwo rero amaze kubimbwira gutyo ndavuga nta kubundi ubu ko ndi mwiza ko ntacyo mbaye nzarinda nsaza ntashatse. Ati reka nanjye mbijyemo. Ubwo muntu wabimbwiye mushuti wanjye ati yahise ampa pasi ampuza n'umugabo uri muri Afurika wapfushije umugore amusigira abana 2. Ati rero abo bana 2 b'uwo mugabo yambwiye ko batishoboye, ati ubuzima buragoye babana n'ababyeyi babo bose n'uwo mugabo nabo babana n'ababyeyi. Ati niba abantu bajya gushaka umugabo akirirwa higahiga utwo ari bugaburire abana ndetse n'ababyeyi be, ubuzima bumeze nabi. Ati njyewe rero ntandi wa muntu ukunda nakunze nkunda umuntu nkamukunda uko ari, sinigeze njya kureba iby'uko adafite ubushobozi kuko nzi ko ubushobozi mu gitondo wabyuka ukize ugacya wakennye, wakwirirwa ukize wakwirirwa ukennye ugacya wakize. Ati ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe, nemera yuko ubuzima bushobora guhinduka at any time. Nahise mvuga nti njye rero Imana ibashishe nkaba mfite ubushobozi ngiye gufasha uyu mugabo mufashe nawe yiyubake nawe agira ubuzima. Ati namukorera buri kimwe mu gihe tukirimo dufiyansana. Ati ariko mbona n'umugabo uri stable kugera aho ngaho mfata indege njya gukora ubukwe. Ati ngiye gukora ubukwe mfite natumiye abantu bake bashoboka. Ati twakoze ubukwe buto kuko twese turakuze, ari njye ari umugabo turi abantu batari batoya batari abana badashegeye ikanzu. Ati kandi ikanzu rero narayambaye numvaga nta n'inyota y'ikanzu mfite. Ati ubu twakoze ubukwe bworoheje bw'abantu bake. Turangije gukora ubukwe wa mugabo wanjye mubwira yuko bizi ko target yanzanye nubwo naje gukora ubukwe ngomba kuba hari antwite. Ati kuko nashakaga abana cyane. Ati kandi nkaba kure nawe. Kuba kure ye rero bisobanuye yuko amahirwe yo kudasama mugenje ntatwite kugira ngo nzongere mubone bizantwara igihe kirekire. Numvaga ikintu kindaje inshinga ariko ndi butahane umwana. Ubwo nagezeyo nagiye mfite n'igihe gihagije. Ati nagiye mfite igihe gihagije cyo kugira ngo nitegure nzarebe ko nzaza narasana. Ati ngezeyo biranga. Ukwezi kwa 2 kwa 2 kwa 3 ukwa 4 kugezemo ntibishoboka. Reka njye kwivuza ibintu byose ni bizima, nta kintu na kimwe nta dute nimwe mfite. Atari ko ngomba kumenya ko nta kibazo nshobora kuba mfite mu mubiri wanjye abaganga bakandebera. Ati nuko mpita ngenda njya ku bitaro, umugabo aramperekeza tugeze kwa muganga. Ati bankorera ibipimo byose muzi bishoboka. Barangije kundeba umujenekologe wankurikiranye arambwira ati rero wa mubyeyi we nta kibyimba ufite mu nda, nta kanseri, nta ndwara n'imwe ufite twavuga ngo uri critical, gusa ikibazo ufite ni kimwe. Ati imisemburo yawe iri hasi. Ati kandi na trompe zawe zarazibye zitangiye kuziba, nyine ntabwo kuvuga ngo zarazibye ko zitangiye kuziba. Ibyo ngibyo nibyo bituma udasama. Ati kandi impamvu yabyo nta yindi nuko umaze igihe utabana n'umugabo kandi ntuherutse kubyara. Ati ibyo ngibyo nibyo bituma ibyo bintu biba gutyo. Ati barambwira ngo ntabwo ari ibintu bikomeye kuko simfite kubagwa, nta yindi randevu yindi. Ati wowe turakohereza tukujyane ku bindi bitaro baguhereza imiti yo kugukurikirana no kureba ko babyutsa imisemburo yawe ikongera igakora kugira ngo uzasame biri naturel. Ati ariko bitabaye ibyo hari indi option yindi ya kabiri yuko bafata intangangabo bakazihuza no kuba bari mu mugenzereze wenyine bakazihuza n'ibye bakamutereka umwana mu nda igi nyine bagatereka igi mu nda kugira ngo umugore azabyare. Izo ni systeme zisanzwe, izo ni inzira zikoreshwa cyane mu gihe umuntu adashobora kuba yasama neza mu buryo bw'inatirere. Bahuza intangangabo n'iz'umugore hanyuma bakazifominga muri lab bakaza kuzitera mu mugore zikaza guforuma umwana. Ubwo rero niko abaganga babasobanuriye. Barangije kubibasobanurira umugabo ati reka ibyo ntabwo bishoboka muvuze. Abaganga bati ibyo bintu birasanzwe. Batereka ati ibyo ntabwo nzi ko binabaho. Ati ibyo bintu muri kuvuga ntabwo nabikora. Umuganga ati twebwe ntabwo twe dukora ibyo, twe twasuzumaga tugatanga n'ibisubizo. Mugende ku bitaro bishinzwe barabasobanurira neza muri detaye. Ati hanyuma bazababwira icyo gukora. Ati ariko ubwo twavuye kuri ibyo bitaro umugabo neza yarakaye. Ariko ngo ati ibyo bintu iri option ya kabiri it's not option, ntabwo biranzabikora. Inzira yo gukora nimwe yonyine, tuzabyara binatirere. Ati ndamubwira nti webyo bireke nanjye nibyo nshaka. Umuntu tujye kwa muganga, uriya muganga waduhaye aduha imiti n'ibiki baradusobanurira. Ati bakigerayo uriya muganga aravuga ati iyi nzira yo kugira ngo mubyare naturere isaba igihe, isaba kuba uri kumwe n'umugabo. Bisaba yuko babaha imiti kandi mugahozaho ugakomeza ufata imiti nyine bakomeza no gukurikirana. Ati rero wowe uri muri Canada, kwe nabwiye ko ndi muri Canada.
ati kandi mvuge ko nsigaje amezi make kuko namaze kumara amezi menshi, amezi ane yaramaze gute. Nkababwira nti rero amezi nsigaranye ni make. Muganga arambwira ati gerageza fata imiti muri ano mezi usigaranye. Ubwo nabwiye ko nari maze amezi make, nari nsigaje andi mezi make n'undi kugira ngo nsubireyo. Amezi menshi yari amaze kuyamara aho ngaho deja bitarakunze ko nsama, ayo nari nsigaje ari makeya kugira ngo nsubireyo. Muganga arambwira ati rero biragaragara yuko twe turagerageza inzira zacu, ugerageze urebe. Atari ko inzira iri fast yo gukoreshwa ni iyi ngiyi yindi yo gukoresha intangangabo bakazihuza nawe n'izawe. Ati umugabo arabwira ati ibyo bintu mubyihorere, ntabwo ndi kubyumva, aho mwabinsobanurire simbyumva, ibyo bintu ni ibya esprit satanique. Ati kandi ibyo bintu by'imbaraga z'umwijima, ati njye ntabwo nabikora. Abaganga baramusobanurira ko nta mbaraga z'umwijima zirimo aho, ni ibintu bakorera aho ngaho. Ati umugabo ati reka ntibishoboka. Muganga aravuga ati ntabwo tubafosinga gukora ikintu mutumva, mwe mugende mubivuganeho, cyane ko twabahaye n'imiti yo mukomeza gufata kugira ngo mure ko muzabyara naturel. Nibidakunda muzabivugana mufata decision, muzaza ngaha tubakorere nta kibazo. Ati mpita narakaye nkuko si umugabo ufunze umutwe gutya wari gusobanura ntiyumve bimeze bite. Atari ko njye nafite icyizere cyo kuko amezi angahe nsigaranye wenda bizaba byakunze nanjye ngasama. Atari ko muganga atubwiye ko nta gihe afite kizwi cyo kuvuga ngo uzaba wasamye. Ati uragerageza ugafata imiti, atari ko kandi mu gihe mwe mutagiye kuba muri kumwe, ati biragoye kurushaho. Ubwo rero ndataha, maze kugera mu rugo nkomeza gupushinga. Ati nta kindi kintu nakoraga, nigishaga umugabo, ndamubwira ndamubwira, umugabo arananije. Umugabo nkamubwira nti ariko se kubizi ko ikintu nyamukuru cyatumye dushakana, njye urabizi ko ikintu cyanjye nashakaga kurusha byose ni abana. Ati kandi simpushinga ntafite impamvu mpushinga, imyaka yanjye si mike, abagore tugeze igihe cyo kubyara kigahagarara. Ati nanjye rero nambwiraga nti imyaka yanjye si mike, kugira ngo nkomeze ndiringe no kureba yuko bizakunda ko nsama, ibyo sinzi ngo bizatwara igihe kingana iki. Hanyuma ningira umwaka nkava aha ngaha ntasamye, nkasubira iwacu muri Canada, igihe cya declaration no kongera kugaruka, icyo n'ikindi gihe kinini nacyo kitazwi. Ati rero kurwana n'imyaka yanjye njye ndikumva ndi muri risk, ngomba gukora igishoboka nkabyara. Ati kandi mwibuke ko uyu mugabo nta mafaranga namusabaga, njye nibashije amafaranga njyewe ninjye ari kubiyitangira, byose ninjye bikoraga. Nkibaza ikintu gituma agorwa no kumpa gusa supermezi. Ati nkumva kiranyobeye, ese ko nta mafaranga musaba yeyo kumpa, nkamusaba gusa supermezi ari ikintu atagura. Ati nkumva biramfasha. Ati umutima wanjye nkibaza nti umugabo naje nkagura imodoka, umugabo naje nkubakira inzu nkaba mutunze afite inzu, akaba ari umugabo wavuye mu bukene yari arimo. Ati ibyo bintu mvuga njye simbyigamba, kuko ibyo bintu nakoze nibyo umugore muzima akorera umugabo we. Ati mu gihe nawe mfite opportunity ari njyewe utijwe amahirwe kuba mfite ubushobozi, gufasha umugabo wanjye ni ingenzi kandi birandeba n'inshingano. Nkavuga se umugabo ubyanga uri muri Afurika atari yazi, kandi njyewe mfamwereka ko mfite na opportunity, mbana na mama na papa mu nzu. Aba ni abantu bazanderera umwana, ntabwo ari kuvuga ngo ndimo ndashaka ngo kubyara ngo nzahangayika. Ati kandi mfite ubushobozi bwo kurera umwana ashaka, kandi njyewe principe yanjye yatumye nashakaga abana, umugabo yabanyima, uyu mugabo mugenzene. Ati ndihangana, ndakomeza ndaganiriza umugabo, ndakomeza ndamuvugisha, umugabo arangarananira, ndabyihorera. Ubwo rero nakomeje ndinginga, ndakomeza ndamusaba, ndakomeza ndamwinginga, umugabo arananije. Mbonye byanze, nari maze igihe kitari gito ngarutse, ndongera ndavuga nteka nsubireyo kuko maze iminsi ifata imiti, wenda hari kuko maze iminsi ifata imiti nzageraho bikundira n'undi ko nasama. Ati ndongera afata indege nsubirayo. Ngezeyo turagerageje biranze, tujya kwa muganga nanone, abaganga baturi muzima, nta kibazo ufite, ariko biragaragara ko imisemburo yawe kugira ngo ibyuke biragoye, ntabwo barimo bahita biba nk'uko tubishaka. Inzira twababwiye yoroshye ihari kandi iri garanti, nuko twabafasha tugakoresheje iriya nzira yo gukoresha intangangabo z'umugabo wawe n'izawe tuzihuje. Ati rero nta kundi twabigenze, twe niko tubona, niyo nzira tubona yoroshye, twagupromisingamo ko bizatungana mu gihe runaka. Ati wa mugabo kandi igitangaza byose babivuga umugabo yumva, atakabyumva. Twagera mu rugo akambwira ati nta kazi kabo, ati njyewe ntabyo nakora. Ati umugabo arananira, noneho bigize ngo ndamubwira ati niba ubyanze ngiye gushaka umusore njye nihere intanga ngende nibyarire. Ati ntago ibi ntago byazavamo. Ati namubwira ibyo ngibyo, atambwira ati wibeshye, niba ushaka gusenya urugo genda ushaka umuntu uzigwa, niba ushaka gusenya urugo. Se nkibaza uyu mugabo bizagenda bite? Inshuro zingahe zose nje, kuki utabona ko mfite ikibazo? Ikindi kuki utareba imyaka mfite ngo ubone ko imyaka yanjye itanyemerera gukomeza gutegereza ibintu ntazi igihe bizatunganira. Ati kandi nazaga mfite amafaranga ndi tayari, amafaranga bari barayambwiye akenewe, nambwira nta mafaranga angana ndayafite, icyo nkora gusa no kugenda aragusa ugatanga supermarket nta kindi ukigendera. Ati umugabo yarananiye.
nuko rero bimaze kugera aho ngaho ati ndongera ngaruka ntasamye, ngaruka kwa kundi nagiye. Ibyo bintu rero bintera umutima mubi. Ngeze aho ngaho umugabo yarananiye neza byaranze mubwira nkabura atanyumva, ntangira kujya nibaza mu mutima wanjye, nibaza nti uyu mugabo uri kwanga kumpa umwana nta depanse mushyizeho, uyu mugabo ndimo ndadekarara ngo umuzane, nimugeze aha yaranze ko tubyara, tuzagera aha ngaha ariwe yemera ko tubyara? Uyu mugabo mpora ninginga musaba, namushyizeho ifoto zanjye n'imbaraga zanjye zose, nkamwereka urukundo njye nshoboye, we nkaba musaba ikintu afite yanyimye, uyu mugabo azagera ngaha tubane? Ati kandi dekararasiyo ye igeze kure, nakomeje ndayikora, amafaranga ndishyura. Ati uyu mugabo ategereje kujya gukora interview gusa muri ambasade, ati ibindi bintu byose byararangiye. Ubu ngubu umutima wanjye urimo uribaza ibintu byinshi. Ikintu gituma umugabo yanga kubyara ni igiki? Ko ntacyo njye ntakora. Ubundi ikindi ko umwana ni connection yanjye nawe. Umwana nta n'imwe yigeze mpakana ngo ko atashaka ko tuzabyarana. Umwana ni inyungu zanjye zikaba inyungu ze. Kuki watemera ko tubyarana ngo namwe ati ngene nuko bimeze, wenda mfite abana sinshaka ko tubyarana? Ntiherura ko adashaka umwana, gusa avuga ko ashaka umwana uri naturel, kandi amaze kumenya ko ari naturel hari ikibazo. Uyu mugabo nageze aho ndamubaza nti se mugabo unyima intanga ufite z'ubuntu, ubu uyu munsi wa none baramutse bankuyemo impyiko bakagusaba kumpa indi, bakavuga ko impyiko yanjye yangiritse ndi bukera ari uko umpaye impyiko, wampa impyiko waranyimye intanga? Wowe unyima sperme uzabasha kumpa impyiko bibaye ngombwa ko nyikenera? Ati yagize urugingo rwanjye rwangirika nkakenera urwawe, narubona waranyimye iby'ubuntu? Ati uyu mugabo njye byaranyobeye, ibyo byose ndabimubaza akambwira ati ntugahuze ibintu bidahuye, ibintu by'impyiko ntabwo bihuye na sperme. Ati nkibaza ikintu umugabo afite agendeyeho, ikintu ashingiyeho nkakibura. None rero ndagira nti uyu mugabo mudekarara imuzane, nindageza kumugeza aha ngaha anjugunye? Ubu uyu mugabo mfiteho umugambi, ndi kumutekereza nkumva ashobora kuba arimo arankina ashaka kwiyizira muri Canada. Yaba nageze muri Canada agahita acaho, njye nuko ndi kubitekereza. Ikindi nkongera nkavuga nti se ikintu kimubuza kubyara, yaba yaramenye yuko hano haba inshingano, akabona ko nagera aha ngaha narabyaye kugira ngo dutandukane bizaba birebire, harimo n'ama-child support, harimo no kwita ku bana, akabona wenda ko ahari bizagorana gutandukana njye nawe twarabyaranye, akaba ariyo mpamvu arimo arakwepa ko tubyarana? Ati icyo kintu ntacyo nzi. None rero ndagisha inama, ndagowe mu mutwe wanjye, mfite stress, ndi kwibaza, ndacyafite option yo guhagarika dosiye y'uno mugabo nkayihagarikira aho igeze ntazapfashe. Ati ibyo ndashobora kubikora, ariko mbihagarike cyangwa mbikomeze? Nagera aha ngaha se tuzabana ntituzabana? Ati ndabizi ko n'ikibazo kiguye namwe kugira ngo mube mwavuga ngo muzabana cyangwa ntimuzabana. Ati ariko basi umutwe wanjye inama wakwigira ntabwo ungana n'inama mwampa uko mungana. Ati ko mubyumva namwe mumbwire, murabona uyu mugabo tuzabana? Ati ko ntashaka gusenya urugo, nangize amahirwe nanjye nawe mbonye urugo. Ati ariko se umuntu uri kunkorera bataraza, nagera aha bizacura iki? Ngayo nguko rero umubyeyi aragisha inama, arashaka support yanyu, arashaka igitekerezo cyanyu cy'uko wumva icyo wumva yakora. Nawe azajya muri comment azayungurura, ndabizi ko habamo comment zimwe zamufasha n'izindi zitamufasha, ariko azajya muri comment we ku giti cye yiyungururire, arebe izo yumva zamufasha izitamufasha ku ruhande. Abantu muzaza inbox, message zose muzampa inbox nzazimwoherereza, azazibona. Comment izo azazibona kubera ko nawe ni umufana wacu, aradukurikira, azamenya ibyo mwamubwiye. Hanyuma rero ndabashimiye, nshimiye ko mwakomeje gusapotinga, nshimiye ko mukomeje kubana natwe mu buzima bwa buri munsi. Uyu mubyeyi ntago ari ngombwa ko aza kuri kamera kugira ngo umuhe support y'igitekerezo wumva wamuha. Si ngombwa ko expose uwo mugabo bari kumwe, si ngombwa ko expose abo bana be kugira ngo tumusapotinge. Birashoboka ko dushaka gusapotinga umuntu ataje kuri kamera, kandi mukamuha igitekerezo, kandi mukamwubakira urugo, kandi mukamukomeza atari uko aje kugaragara aha ngaha. Dukomeje kubashimira abantu mwakomeje gushyigikira igitekerezo cyacu, abantu mwaricinzaho, abantu mwakomeje kuduha support y'ibitekerezo no kutubwira ngo dukomeze. Turabashimiye kandi cyane, kandi turabakunda cyane. Mukomeze musapotinge, dukomeze twubake societe, dukomeze dufashe abantu. Murakoze cyane, turabakunda. Bye.